mu gihe Nyagatare ngo bahangayikishwe n'itutumba ry'ibiciro by'ibishyimbo ngo biri kuyingayinga iby'inyama, wowe ngo ikiro cy'umuceri kigera kuri 20 kigera kuri 20 nicyo wisabira leta ibiceri ibishyimbo bigera ku 10 ngwino ngo agera hino ngongera ubimbwire ibishyimbo kigera ku 10 amavuta agera kuri 5 atanu yigice atanu atanu vuye ku rumeye ehe no niho bishoboka umunyamakuru ati bwana meya izi nkuba ziri kuvugwa mu karere kanyu uko zikaze urabivuga hiki meya ati n'ugukaza amarori udukece tuba tumeze neza tuba turyoshye rwose kurusha n'inkwi kusanga n'agakecuru rwose gafite ibuno kameze neza atabikozeho cyane ugasanga ni nouvelle ariko murarongora ariko mukundi imibonano mpuzabitsina urishuwa neza ko abakobwa bo mu makorali yose ya ADEPR uhamya yuko nta n'umwe bajya bazamura ariya majipo maremare iyo ndebye abarokore benshi bafite ikibazo kimeze nka gutyo reka ntange nk'urugero rumwe iyo uzareba ukuntu abarokore dusenga dusakuza wagira ngo Imana ituye nka hehe nk'inyuma y'igihugu ndareka ibintu by'imitwe cyose cy'abarokore mufite hipokrizi imeze nk'iy'abafarisayo tuga yuko bamwe bazizamura ntabwo uvuze ko ari bose ariko bamwe barazizamura kandi ruriya rusaku dukoresha ni urwego rw'ihahamuka ry'ibibazo dufite kiriya kintu kikiwerewere nacyo ariko reba nk'urugero Moses ejo yoze umwuka wera ugasanga arimo hanura ajwibura daimon fuck you motherfucker hey come look at this dushobora kuzana umuganga yadupima agasanga ari abana sabanje uzi ibintu nagukorera naguteka muri runongo waneka muri runongo cyane washa gusha nkagufufura bigiye kunyiyuhiriza se mutumita miyagize kiniga kiramfashe sigurje bati umbe se sheri ndebe ukuntu mbivuga